Twongeye twaje mu kiganiro cyacu Twige Ikoranabuhanga nk'uko musanzwe mubimenyereye. Muri uyu mwanya tukaba tugiye kwereka ukuntu ushobora gutegura quiz muri Google Form ndetse ugashyiraho na password. Ni ukuvuga ngo hano uraza nk'ibisanzwe, ugahita ufungura hano kuri blank form. Blank form, noneho ugategereza agafunguka kameze gutya. Uyu munsi tugiye gutegura quiz ya chemistry, dushyiraho na password. Tube ko ari quiz ya chemistry tugiye gutegura, noneho twandikaho chemistry senior 1 A. Okay. Niturangiza, nk'ibisanzwe turajya tuza hano turashyiraho aho umunyeshuri azandika izina. Hano umunyeshuri azandika izina, niturangiza hano turandika izina ry'umunyeshuri. Bo noneho hano turagira required, nibyo yaba required. Noneho hano hasi turashyira, hano turashyira password. Password ni yakurikiraho. Mbere yo kwinjira, umunyeshuri abanza yandike password. Wenda ushatse hano wakwandika ngo "Andika password neza", andika password neza. Okay, turiho password rero. Hano murebe neza ukuntu dushyiraho password. Hano kugira ngo dushyiraho password, turaza hano kuri tuno tudomo dutatu, nurangiza ukandeho, haza akantu kameze gutya. Urahita uza hano kuri response validation, uhakande. Okay, arahita haza ahantu hameze gutya. Hano icyo urakora, uraza hano uhita uhitemo hano handitse regular expression. Nizere ko hano biri kugaragara neza. Aha ubizuminze, noneho tuhita dukomereza hano contain. Aha turashyiraho match, aho twemeza kano. Hano niho turandika password. Wenda nk'urugero, reka tuve hano turandikaho wenda 12. Okay, urumva ngo kugira ngo umunyeshuri akomeze akore ya quiz, abashe kwigiraho, ni uko arabanza akandika hariya. Noneho hano turajya twandika ngo niyandika nabi, ukuntu biri buze kuza bimeze: Andika password yawe neza, password yawe neza. Okay? Niturangiza twe, reka wenda hasi dushyireho, urahita uza wongera indi section. Hano urakanda hano hasi kuri section, uhemeze. Okay, hariya hasi kuri section niho tugiye gushyira iki? Tugiye gushyirayo ikibazo cya mbere. Hano hasi niho tugiye kugishyira cyane. Haza hano tugishyiremo icya mbere. Turangiza tuze hano nk'ibisanzwe kuri setting, tuze hano dushyireho hano amanota 2. Reka tugaruke hano dukomeze dushyireho ama option. Dushyiramo nituze twemeza, turebe ikiri buze kuba igisubizo. Igisubizo hano iraba A. Hano dushyireho done. Reka dukomeze tujye gushyiraho ikibazo cya kabiri hano. Ok, urabona ko nacyo tuyishyireho ikibazo cya kabiri, dushyireho n'ama option yacyo. Ok, urabona ko option zo zagezemo, igisubizo nacyo kiraba. Twemeze igisubizo hano, kibuze kuba igisubizo kiraba iki. Amanota 2. Tugiye hano kuri done, dushyire ikibazo cya gatatu, ari nacyo cya nyuma. Ikibazo cya gatatu, ok, nacyo reka tuyishyireho. Ikibazo cya gatatu dushyireho n'ama option yacyo. Ama option tuyashyireho, naho duhita twemeza ikibuze kuba igisubizo, nacyo kiraba A. Aho rero twihuse tugiye kureba ibyo tumaze gukora bibyayeho umusaruro. Turaza hano nk'ibisanzwe, tugiye kureba, dukore review ko umunyeshuri biramugeraho bimeze. Nuba araza agera hano yandike izina rye. Reka tubone ko yitwa Isaac. Areta akomeza, urabona ko ibibazo birahishe, birasaba kugira ngo ukande no kuri next, kandi arabanza yandikeho password. Password reka wenda nandikeho wenda 12345. Ok, urabona ko bise byanga. Ikindi wakwandikaho cyose, nubwo wakwandikaho inyuguti, ntabwo birakunda. Wapi, byanze. Hano rero ninza nkandikaho 12, kuko ariyo nagize password déjà, urabona ko byahise bigira gute? Bihise bikunda. Ok, bise ngira kuri bya bibazo, noneho nkatangira asubiza. Ubona ko ni ibintu byoroshye. Urumva rero iyo ushaka.